Yes, twongera kubaha ikaze mwe mudukurikiye, aho tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina rya Queen. Izina Queen rero rifite inkomoko mu Cyongereza kandi risobanura neza nyirizina ijambo, bikaba bisobanura umwamikazi. Ubusobanuro bw'ingenzi wamenya kuri iri zina rya Queen. Queen bisobanura umugore cyangwa se umukobwa ufite ubwitonzi, icyubahiro n'ubuyobozi. Mu buryo bwimbitse kandi risobanura umugore cyangwa se umukobwa w'icyubahiro, ufite agaciro, ukundwa, uyobora abandi mu bwenge n'ubupfura. Tugiye kurebera hamwe rero inkomoko y'iri zina ndetse n'imikoreshereze yaryo. Izina Queen ryakomotse ku ijambo ry'Icyongereza rya kera ryitwaga Queen, ryasobanuraga umugore cyangwa se umwamikazi. Rikoreshwa nk'izina ry'abakobwa kugira ngo rigaragaze ubwiza ndetse yaba ubw'inyuma ndetse n'ubwiza bwo mu mutima ndetse n'ubuyobozi muri rusange. Imiterere yaryo: abantu bitwa ba Queen ni abanyacyubahiro kandi bakunda kwiyitaho, icyo nicyo wamenya. Ikindi, baba bafite confidence cyangwa se bigirira icyizere cyane. Ikindi, bakunda gufasha no kuyobora abandi mu rukundo. Ikindi wamenya ni uko bamenyerewe kuba intwari, ndetse ikindi ni abanyabwenge. Iryo akaba ari ryo wamenya. Yes, tukaba rero dusoreje hano. Wowe utarakanda subscribe wayikanda, wowe utarasharinga ibiganiro byacu ukabisharinga, ndetse ukatubwira muri comment izina twazagarukaho ubutaha. Komeza ubane natwe, turabakunda neza cyane.